4:19 kugeza kuri 24. Biravuga ngo umugore aramubwira ati databuja ni yuko uri umuhanuzi. Basogokuruza bacu basengeraga kuri uyu musozi, namwe mukagira ngo Yerusalemu niho hakwiriye gusengerwa. 21. Yesu aramusubiza ati mugore nizera igihe kizaza ubwo abazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu. 22. Dore mwebweho gusenga icyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. 23. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri, kuko data ashaka ko bene abo ari bo gusenga. Up to 24. Yes. 24, the last one. Imana ni umwuka, abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nashukuru Mungu sana jioni ya leo kwa sababu neno lake. Ndashimira Imana kubw'ijambo ryayo, Because his word is true. kuko ijambo ryayo ari ukuri. Na yale maandiko tumesoma pale, maandiko umeyasoma, umeyasikia mara kwa mara. Ibyo tuvuye gusoma byanditswe hano wabisomye inshuro nyinshi, Na leo tunayasoma ili tujikumbushe somo la maana sana. ubu nyine rero tubisomye kugira ngo twibutse ijambo ry'agaciro gakomeye. Yesu ananena na huyu mama Msamaria Yesu araganira n'uyu mubyeyi w'Umusamariya kwenye kisima cha Yakobo, ku iriba rya Yakobo. na katika mazungumzo yao Mu kiganiro cyabo ndio tunaenda kuangalia mada ya ibada hii ya leo. niho tuza kurebera iteme cyangwa se icigwa cy'uyu mugoroba. Worshiping in spirit and in truth. Ni ukuvuga ngo kuramya mu mwuka no mu kuri. Ina maana gani kuabudu katika roho na kweli? Bivuze iki kuramya mu mwuka no mu kuri? Kwa sababu tunakuta haya maneno Uko dusanga aya magambo mwana wa Mungu akiyazungumza na mwanamke wa kimataifa, umwana w'Imana yaganira n'umugore w'umunyamahanga, na katika mazungumzo ya hawa wawili, mu kiganiro cy'aba bombi ningetaka kwa dakika chache tuangalie mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke. noneho ngo turebe ikiganiro cya Yesu n'uyu mugore. Mazungumzo yameanza kwa maji. Ni ukuvuga ngo ikiganiro cyatangiriye ku iriba cyangwa ku ruzi. Nipe maji ninywe. Amazi, asaba amazi. Naye